ni Salma niba utari wa subscribing kuri channel yanje reba hasi hari akantu kameze nka bell katukura ukandeho kugira ngo uzaje ubasha kubona video zanje uyu munsi rero ndashaka kuvuga ku kintu kitwa kwikunda kwikunda wawe ubwawe kwikunda wowe ubwawe na kwikunda ubwawe nago ari kubanyamwigendaho ahubwo no kwiha agaciro ubwawe no kubanza ukimenya ubwawe mbere yuko umenya abandi no kubanza ukagira ukitaho ubwawe mbere yuko bita kubandi nago zajya gukunda abandi utabanje kwikunda wowe ubwawe so uyu munsi rero ndashaka kuvuga ku bintu bitanu byagufasha kuba wakwikunda wowe ubwawe icya mbere nshaka kuvugaho ni ukwimenya kwimenya wowe ubwawe ukabanza kumenya se ndi muntu ki ndinde ukimenya ukamenya icyo ukunda ukamenya intego yawe ubundi ukabasha kuba wagera kuri iyo ntego ubundi umuntu iyo yikunda ni byinshi urebaho ushobora kwikunda ukunda ukuri ukunda uko Imana yakuremye wowe ubwawe kandi witekerezeho wiyiteho mu buryo bwose bushoboka icya kabiri nshaka kuvugaho uyu munsi ni ukwiha gahunda ya buri munsi ni ukwiha gahunda y'ibyo ukora buri munsi ugashyiraho gahunda niba ugomba kubyuka mu gitondo saa kumi n'imwe ikaba ari gahunda iriho idashobora guhinduka niba ujya ku ishuri izo saha cyangwa niba ujya ku kazi niba ufite icyo ukora kikaba ari ikintu kiri fixed kitari buhinduke akaba ari gahunda wiha wowe ubwawe iwe ihe gahunda ya buri munsi niba nayifite kugeza isaha narirarenga ushobora gutangira kwiha gahunda ugashyira amasaha ubyukira ushyira amasaha ujya kumeza mu gitondo ushyira amasaha uva mu rugo bikaba ari ibintu bihoraho icya gatatu nshaka kuvugaho uyu munsi ni ukwiyuzuza cyangwa se ukwigira wowe ubwawe igire imbere wowe ubanze wigire ubanze wimenye kwiyuzuza nta kindi kwiyuzuza ni iyigaho buri munsi cyangwa shaka ikintu ukora buri munsi cyatuma hari ikindi wiyongeraho iga buri munsi kwiga mvuga si ukujya ku ishuri si ukujya just shaka ikintu utazi wamenya shaka ikintu utazi wakora shaka ikintu kikwenteresa cyangwa ikintu ukunda ugikore jya muri sport soma nimba ufite umwanya niyo kandi waba ufite famiye nimba ufite abana just shaka umwanya wawe ku giti cyawe kugira ngo nawe ubashe kwiyitaho icya kane ndi buvugeho uyu munsi ni jya kure y'abantu bagusubiza hasi jya kure y'abantu batuma witekerezaho nabi cyangwa jya kure y'abantu batuma wumva ko ntacyo ushoboye cyangwa bagusubiza inyuma bitekerezo cyangwa bakubwira ko ntakintu uzagera cyangwa bakubwira ko udashoboye kubajya kure si ukuvuga ngo wice ku bantu oya ushobora kubona ko abantu badafite icyo bakugezaho hanyuma ukagenda ubikuraho gahoro gahoro shaka inshuti ubona muhuje intego mube hamwe muvugane muganire kugira ngo uzabashe kugera kuri ibyo ngibyo ikindi kandi niwemerera umuntu ukubwira ko ntacyo ushoboye ntacyo ushobora kugeraho no wabigeraho uri mwiza hari talent nyinshi umuntu aba yifitemo muri we shakisha izo tala ufitemo wowe ubwawe hanyuma ubashe kuzimenya hanyuma ubashe kugira icyo wigezaho ikindi navuga aricyo cya nyuma hagarika kwigereranya n'undi muntu niwigereranye n'abandi ni uri wowe uri mwiza ukumeze uko ni wowe nta wundi nkawe just uri wowe nyine reka kwigiranya n'abandi urashoboye icyo ushaka kugeraho wakigeraho icyo usabwa ni ugukora cyane ni kugira intego
tekereza intego wumva ushaka kugeraho kugera ku ntego susu kuvuga ngo ugera ku bintu byinshi cyane setting a goals niyo yaba ari noya ariko urebe ko wayigera ikindi kandi navuga kuri icyo cyo kuba wakwigereranya n'undi muntu uri wowe urashoboye kandi hari ibintu byinshi ushobora gukora wowe ubwawe hari abantu benshi ushobora gufasha bitewe nawe so rekera kwigereranya n'abandi uri mwiza uri wowe kandi urashoboye mwakoze kubana nanjye nimwibagirwe kuba mwasubscribinga kuri channel yanjye bye.